Mu busanzwe habaho ubwoko bune bw'impanga, ariko muri ubwo bwoko bune turibanda ku bwoko bumwe, ari naho turi buze kurebera hamwe ibyamamare cyangwa abasitari bari muri ubwo bwoko. Ubwoko tugiye kureba hamwe ni impanga nyazo. Impanga nyazo ni ba bandi igihe bavuka ari abakobwa gusa cyangwa ari abahungu gusa kandi basa cyane. Barasa bimwe mu kinyarwanda tuvuga ko aba bantu baba basa nk'intobo. Abangaba kugira ngo bavuke ni uko umugore aba yarekuye intangangore ye yamara kuyirekura igahura n'intangangabo bigakora igi rizavamo umwana. Rya gi ryakozwe n'intangangabo n'intangangore rikaza kwicamo uduce, umubare w'utwo duce iryo gi ryiciyemo niwo uvamo abana bangana n'utwo duce igi ryiciyemo, ariko ubusanzwe akenshi rikunda kwicamo ibice bibiri. Abo bana rero iyo bavutse niba abana bavuka ari abahungu gusa cyangwa ari abakobwa gusa kandi baba basa cyane ndetse n'imico baba bayihuje. Ni muri urwo rwego rero tugiye kurebera hamwe abasitari cyangwa ibyamamare bamenyekanye ariko baravutse ari impanga nyazo, bahuje basa no kubatandukanya ku buryo bigoye ku rwego rwo hejuru cyane. Mbere y'uko dutangira, niba uri mushya kuri iyi sheni ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byose bitambuka kuri iyi sheni ujye ubibonera ku gihe, gusa kandi twibanda ku myidagaduro cyane. Mbahaye ikaze rero muri iki kiganiro. Turahera ku mwanya wo hejuru tumanuka ku mwanya wo hasi, turebera hamwe impanga zisa kandi zihuje byinshi kuko bari muri bwa bwoko tumaze kureba bw'impanga nyazo. Impanga bukuru na butoya, bukuru Josephine Muruf na butoya Joseline Alexandre ni abanyarwandakazi baba muri Canada bafite umuryango ufasha witwa Shatademu Batarure. Baherutse kugaragara muri Rwanda Day ya 2024 yabereye Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bakaba mu mwaka wa 2013 barahawe ikibanza na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ubwo Rwanda Day yari yabereye Toronto muri Canada. Bakaba baranamushimiye cyane muri Rwanda Day iheruka kubera muri Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aba banyarwandakazi rero bashinze umuryango wo gufasha abatishoboye, ndetse mbere y'uko bawutangira batangiye bakodesha aho bakoreraga, gusa nyuma baje gusaba Perezida wa Repubulika ikibanza cyo kugira ngo babashe kucyaguriramo ibyo bikorwa byabo byo gufasha abatishoboye. Perezida wa Repubulika rero yaje kukibaha. Aba bakobwa bukuru Josephine na butoya Joseline ni impanga zihuje, ni impanga zisa, kuzitandukanya biragoye. Ndizera nawe uri kureba amafoto yabo, kubatandukanya biragoye, baseka kimwe, bateye kimwe ku maso, ntago byakorohera buri umwe kubatandukanya. Rero nawe uze kumbwira muri comment, ese uri kubona hari itandukaniro bafite? Abandi ni Aline na Alice. Alice na Aline ni impanga zihuje kandi zisa cyane, ndetse ni impanga benshi bakunda kuvuga ko basa n'umuhanzi w'umunyamerika Rihanna. Alice aherutse gukora ubukwe ku wa 11 Nyakanga 2025, naho impanga ye Aline akaba yarakoze ubukwe muri 2023. Ni abanyarwanda ariko bavukiye Tanzania, bakaba barakuze barerwa na nyirakuru ubwo papa wabo yitabaga Imana bakivuka, ntago bamuzi. Mama wabo rero kuko yari akiri muto yaje gushaka undi mugabo, abana rero barerwa na nyirakuru. Nyirakuru nawe yaje kwitaba Imana bamaze kwigiraho hejuru gato. Alice yamenyekanye nka Linda muri filimi Umuturanyi, dore ko yakinnye muri filimi nyinshi zitandukanye, ariko filimi Umuturanyi niyo yamuzamuye. Mbere yo gukina rero filimi, aba bakobwa babiri uko ari impanga Alice na Aline bari ababyinnyi, barabyinaga bagasusurutsa abantu, gusa ntago baje kubikomeza, dore ko Alice yaje kubireka akerekeza mu gisata cya filimi, akaba n'ubu ngubu hari icyo abarizwamo, n'umukinnyi wa filimi mwiza kandi w'umuhanga. Izi mpanga rero nazo biragoye kuzitandukanya, ni impanga zisa cyane pe.
Izindi mpanga tugiye kurebera hamwe ni Baninas. Baninas ni abasore b'impanga b'abahanzi bazi kuririmba cyane, baba mu gihugu cy'Ubufaransa. Ni Abanyarwanda ariko baba mu gihugu cy'Ubufaransa, ariko bakuriye mu gihugu cy'Ubugande, ndetse n'Ikinyarwanda bavuga gitangaje kandi gisekeje, benshi banabakundiraho. Bagikuye ku mubyeyi wabareze kandi n'ubundi yabarereye muri Uganda. Nicyo Kinyarwanda urumva ko cyari gikeya, ariko bavuga Ikinyarwanda gitangaje. Ni Abanyarwanda banze guta umuco wo kutamenya ururimi rwa gakondo rw'Umunyarwanda. Ni abasore b'impanga rero batangaje, Banina Chris na John Banina. Ni abasore baba mu gihugu cy'Ubufaransa, ni abahanzi beza, bahuje byinshi kandi baratangaje. No kubareba, kubatandukanya ntabwo byakorohera, bisaba kugira ngo ubanze ukurikirane ibiganiro byabo, bavuge, ubone kubatandukanya. Ariko nabwo ni muri icyo kiganiro ubabonye ku mafoto ushobora gutekereza uwo wabonaga wenda uri sharp kurenza uwundi, ukabona nturi kumusobanukirwa. Doriane na Doreen ni impanga z'abana b'abakobwa bakiri bato, ari ababyinnyi bo mu itorero Inyamibwa, kandi nanone bakaba impanga zihuje kandi zisa. Biragoye kubatandukanya, dore ko naho mu kigo bize mbere bakiga muri segonderi, bavuga yuko umwe yakoreye undi ikizami, kandi abarimu ntibabimenye yuko baguranye, bakagira ngo ni wa wundi wa mbere ukiri gukora exami, kandi kubera yari amaze igihe arwaye atagaragara mu ishuri, uwari umaze igihe yiga yari yarakoze exami, ariko umuvandimwe we bagiye kumusubirishamo ikizami abona biramunaniye, yahise asohoka hinjira impanga ye, aba ariyo imukorera ikizami. Abarimu ntibamenye uko byagenze, ntibamenya ko baguranye ikizami, bagikora gutyo. Ni impanga rero nziza z'abakobwa, barasa, barahuje, imico myinshi yabo barayihuje. Impanga zazitangaje, ababyeyi babo cyangwa papa wabo kugeza n'ubu ngubu ntaramenya kubatandukanya. Nawe baramucanga, bikamucanga akayoberwa uwo bari kuvugana, kandi ari we wabibyarika. Ariko ikikubwira yuko izi mpanga zitangaje, niyo mpamvu nakoze uru rutonde rw'izi mpanga zitangaje. Nawe uri buze kumbwira muri comment niba washobora kubatandukanya, cyangwa niba hari ikintu uri kubona ukabona bagitandukaniyeho. Ariko ni impanga n'ababyeyi babo bibagora kugira ngo babatandukanye. Hariho abo bicanga ugasanga bakiri batoya, nk'umwana umwe bamukizeho ikimenyetso kizajya kimutandukanya na mugenzi we, babona basa nyine byarabacanze, ugasanga bamukizeho nk'akantu kazajya kabatandukanya. Izi mpanga rero Doriane na Doreen nabo kugeza n'ubu ngubu bacanga papa wabo. Izindi mpanga ni abakecuru, bakaba n'abakinnyi ba filime, Kanakuze Melisiana Salima na Kakuze Cecile, izina rya Isilamu afite rya Sauda. Kakuze Cecile yamenyekanye muri filime nyarwanda zitandukanye nk'Amarira y'urukundo, Ikigali si Ikigoma. Yamenyekanye kandi muri Marigarita ndetse na Zirara Zishya n'izindi nyinshi zitandukanye ziri no gukorwa ubu ngubu. Ni umukecuru wamenyekanye muri sinema nyarwanda w'umuhanga, kandi ukunda gukina agaragara atoteza abakazana be, ariko avuga ko ari filime. Aba bakecuru rero bafite udushya twinshi dutandukanye, kandi kugeza n'ubu nubwo bakuze, bari mu myaka ikuze, ariko ntabwo kubatandukanya byapfa kukorohera. Uko wiboneye ngo uhure n'umwe uhita umenya ko ari Melisiana, nuhura n'undi umenye ko ari Cecile. Kugeza n'ubu ngubu nabo baracanganye, kandi ntabwo byoroshye kubatandukanya. Bafite kandi n'ibintu byinshi bagiye bahuriyeho, dore ko umwe yabyaye abana 6 n'undi akabyara abana 6, kandi muri abo bana 6 umwe yabyaye abahungu 5 n'umukobwa umwe, undi abyara abakobwa 5 n'umuhungu umwe. Urumva ko bafite byinshi bahuriyeho nk'impanga, nk'abantu baba barabanye kandi baravuye ku igi rimwe nk'uko twabibonye, ndetse bakaza no kubana mu nda amezi 9 bakanakurana. Ushobora kugira ngo ni amakenga cyangwa ni ugukabya, ariko nawe unyereke Cecile, uze no kunyereka Melisiana cyangwa uwo twamenye muri filimi. Abandi tugiye kurebera hamwe ni abadamu beza b'impanga batangaje no kurenza abandi twabonye. Ni abadamu bubatse bose, ariko kugeza n'ubu ngubu batangaje yuko hariho uwo umugabo we yibeshyeho, azi ko ari umugore we, akaza aje kumuyambira ngo amusome nk'umugore we, ariko agatungurwa n'uko
abonye undi amuhaye sopo yuko atari umugore we. Rero n'abagabo babo ntabwo baramenya kubatandukanya, kandi ikirenze no kuri izi mpanga n'abana babo, iyo umwe yagiye ku ishuri nko kureba abana, bose baza bagifitemo gushidikanya muri bo, bataramenya ngo ni mama wacu cyangwa ntago ari mama wacu, ni mudogo wacu. Izo mpanga ni Bukuru na Butoye. Mukakalisa Aline ariwe Gakuru na Mukakalisa Alice ariwe Gatoye. Ni impanga zitangaje kandi zirasa, bavuga kimwe. Nabo kubatandukanya biragoranye, dore ko nabo bagaragaje yuko hari ifoto bafite, bayobewe nabo ubwabo gutandukanya ngo iyi foto ni iyande, ni njyewe cyangwa ni impanga yanjye. N'abadamu bamaze kumenyekana ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane YouTube. Izi mpanga cyangwa aba badamu b'impanga baratangaje kandi bafite byinshi bahuriyeho, dore ko bavuga ko batekereza bimwe, kandi izi mpanga zavukiye Kongo. Mu kinyarwanda cyabo gishimishije n'ibiganiro byabo uba wumva babikurikirana, na impanga zisetsa kandi ubona ibintu byinshi babihuje. Izi mpanga kandi ziracanganye cyane, zagiye zikora udushya twinshi, dore ko hariho umwe wabyaye, bagiye kubahemba bagezeyo, uwari uje guhembwa yarabyutse haryama uwari uje guhemba, maze abo bazanye ntibamenya uko byagenze, ntibamenya yuko baguranye, bagira ngo koko uryamye cyangwa uri aho ngaho niwe waje guhembwa, kandi babacanze. Ni abantu bakunda gucanga abantu cyane, bitewe n'uko basa cyane, kubatandukanya biragoye. Abandi tugiye kurebera hamwe basa kandi bahuje byinshi ni Dushimimana Elize ariwe Gato na Mbarushimana Elia ariwe Gakuru, ariko Mbarushimana Elia niwe wamenyekanye ku mbuga nkoranyambaga nka Tajino. Tajino impanga ya Elize yamenyekanye muri filimi zica kuri Mascom. N'abasore b'imanga ariko bafite ibintu byinshi bahuriyeho, nko kuvuga umuvuganye kuri telefone, bitewe n'uko amajwi yabo aramwe ntiwamenya uwo mwari muri kuvugana, kandi na Face ID bose bakoresha imwe, isura yabo nimwe, wumve ko n'ikoranabuhanga ryananiwe kubatandukanya, kuko isura y'umwe ikora muri fone y'undi. Kandi iyo umwe atameze neza n'undi abyiyumvamo akabimenya. Uru rutonde nabakorera rw'izi mpanga ni impanga zihuje ibintu byinshi cyane, babihuriyeho, bitewe n'uko ari za mpanga nyazo, nk'uko abo twatangiranye mwabyumvishe ukuntu, kugira ngo babe bahuje nk'uko abangaba turi kubona bahuje, biba byaratewe n'uko babayeho. Kandi izi mpanga zose nk'uko twabibonye no mu bo twavuzeho hejuru habanje, icyo bahuriyeho bose nuko baba bakundana cyane byanyabyo, umwe aba yiyumvamo undi. Kera rero abangaba Tajino ariwe Elia na Elize, iyo umwe yakoraga ikosa ntibemeraga yuko bakubita umwe, ahubwo bose aravuga bose babakubite. Ubwo ngubwo yabo wakoze ikosa n'utarikoze bose bagakubitwa cyangwa bakabababarira. Ikindi gitangaje kuri izi mpanga nuko impanga imwe ifiringa ibihe bitari byiza cyangwa ibihe byiza by'iyindi mpanga, kandi nta ubizi, nta wigize ubwira yuko wenda hari situation umwe ari gucamo, bitewe nuko baba ahantu hatandukanye, ukaba utazi ibihe umuvandimwe wari gucamo, ariko wowe ukabifiringa. Niba atamerewe neza, nawe muri wowe ukumva utamerewe neza, yaba yishimye nawe ukumva muri wowe wifitemo ibyishimo, ku buryo mwavugana ugahita wumva niba yarababaye, ukumva nawe nyine hari ukuntu wari umeze muri wowe, hari ukuntu utari uri kwiyumva ko umeze neza. Izindi mpanga tugiye kurebera hamwe ni Dani na Dave. Ni impanga zisa pe, biragoye kuzitandukanya, ni Dave na Dani. Ku rukuta rwa TikTok bakunda gukoresha cyane, ndetse na Instagram, ndabizi aba bantu niba ujye ubabona biragoye kubatandukanya. Ni impanga bigoye kuzitandukanya pe, barangana, barareshya, barasa, nta kintu wabona wabatandukanyirizaho. Ni impanga z'abasore, ntago bajya bahamagarana, bagirana amazina ubwabo bahamagarana ari babiri bahuje, bone nubwo baba batayavuganyeho, kuko bagaragaje ko ayo mazina ajya ahinduka, ariko nubwo baba batayavuganyeho, iyo arivuze undi ahita amenya n'icyo ashatse kumubwira. Ni impanga zitangaje, barasa.
ngira ngo nawe uri kubyibonera, niba ujya ubakurikirana ujya ubibona ukuntu barasa. Ni impanga zisa cyane, niyo mpamvu nabashyize kuri uru rutonde. Ni impanga rero zimaze kumenyekana cyangwa zimaze kwamamara ku mbuga nkoranyambaga nko ku rukuta rwa TikTok na Instagram ndetse no kuri YouTube. Nibo ubwabo babiri, nibo bagendana ari babiri, bakundana ari babiri kandi baranararana. Biragoye kuba wabona umwe ahantu ngo ubure n'undi, aho umwe aba ari kumwe n'undi. Ni impanga rero zirasa pe. Mbere y'uko tugera ku mwanya wa mbere, uri gutekereza ku mwanya wa mbere twahashyize abahe? Ariko mbere y'uko tujya ku mwanya wa mbere, muri izi mpanga hari abo twashyizemo barasa ariko bo bafite itandukaniro. Abo nashyizeho ni babandi ureba ukabona nta tandukaniro bafite, ni Ange na Pamela. Abo ngabo bo bafite itandukaniro bitewe n'uko umwe muri bo afite inyinya, ushaka guhita ubyibwira ugahita uvuga ngo abangaba batandukaniye kuri ibi ngibi. Ariko abandi nashyizemo bo biragoye kuba wabona itandukaniro hagati yabo. Ange na Pamela rero ni impanga zitangaje kandi zihuje byinshi. Ni abakobwa baririmba indirimbo za Kinyarwanda cyangwa za gakondo. Ni abahanga mu kuririmba ndetse kandi banasubira mu ndirimbo z'abandi bahanzi, by'umwihariko mu ndirimbo za gakondo. Umwe yitwa Bamureke Pamela, ariwe gato, ndetse na Ndayishimiye Ange gakuru. Kandi izi mpanga ni intore nubwo batabikora cyane. Ni impanga nazo zihuje byinshi, dore ko bakunda bimwe kandi barasa cyane, gusa bafite itandukaniro. Umwe afite inyinya, undi ntayo afite. Mpinga nzima ndetse na Ngwino Ndebe ni abadamu b'impanga b'ababyinnyi babyina mu itorero ry'Inyamibwa, bavukiye Gatagara mu ntara y'Amajyepfo. Bose bakaba bafite abana babiri kandi bose bamenyekanye ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane kuri YouTube channel, kandi bafite n'umuyoboro wabo banyuzaho ibiganiro byabo, ari wo witwa Joe Twins Show. Izi mpanga zivuka mu bana 9, bakaba ari bo ba 9 kandi akaba ari nabo ba bucuru. Ni impanga zakuze zikunda kubyina, dore ko banabyinaga muri kiliziya. Ni impanga nazo zihuje byinshi kandi zihuriyeho kuri byinshi, dore ko nabo bigize kubatandukanya, ariko kubera ko bahuje bawumva ari nkaho ari igice cyawe cyavuye ku mubiri cyagiye kure yawe, byarabananiye kugira ngo bige ku bigo bitandukanye, ndetse baje no kongera bakubahuza bakabashyira mu kigo kimwe kugira ngo ubuzima bwabo bukomeze kuba bwiza, kandi umwe abe yumva yuzuye ku ruhande rwe n'undi yumve yuzuye kubera ari kumwe n'impanga ye. Nabo rero kubatandukanya biragoye, kandi akandi kantu bakoze kagaragaza yuko kubatandukanya bitakorohera buri umwe, nuko bakiri inkumi, bakiri abakobwa batarashaka. Harimo umwe ari we Ngwino Ndebe, yakunzwe n'umusore ariko we atamukunda, baza gupanga guhura. Bagiye guhura agenda ari kumwe na Ngwino Ndebe, impanga ye, bambaye imyenda isa. Bagezeyo umusore biramucanga, ayoberwa uwo bakundana, biramucanga nyine, abona bose barasa, aranikanga kuko yari yamutrese atazi ko afite impanga. Rero hagiye kubona abona haje abakobwa babiri basa, biramucanga, abasiga aho ngaho arigendera, birangira gutyo. Abo tugiye gusorezaho ni abahanzikazi b'impanga, Bukuru Jennifer na Butoya Shakira. Ni abahanzikazi b'impanga babarizwa mu itsinda ryitwa Geisha, ryamenyekanye mu ndirimbo nka Mpabukwe, Duyiti n'izindi nyinshi. Bakaba bataramara igihe kinini muri muzika nyarwanda. Izi mpanga zirasa cyane, ariko ntabwo bakunda kugaragara mu itangazamakuru bagira ibiganiro batanga cyangwa bakora. Iri tsinda Geisha cyangwa abakobwa b'impanga muri 2018 nibwo babonye amahirwe yo kujya kwiga umuziki ku Nyundo. Basoje amasomo yabo, ntabwo bahise batangira kuwukora, dore ko basoje 2021 ariko batangiye gukora umuziki muri 2023. Ni abahanga mu kwandika no kuririmba, kandi ni abakobwa beza cyane. Ni impanga z'abakobwa basa, beza, bigoye kubatandukanya. Size zabo ni zimwe, barangana, biragoye pe kugira ngo ube wabatandukanya. Dukomeje kuvuga iby'impanga ntabwo twabisoza, ariko reka ducumbikira ngaho ikiganiro cy'uyu munsi.
nizere ko wowe twabanye ikiganiro kikunejeje. Niba kikunejeje ukore share ugisangize n'abandi. Tuhure muri komenti utubwire icyo kiganiro ucyumvise. Ese hari abo wabonye byoroshye kuba wabatandukanya? Utubwire muri komenti. Ni abasitari baramamaye kandi twarabamenye cyane, gusa nanone kubatandukanya biragoye kugeza n'iyi saha. Reka rero wowe twabanye mushimire kandi ukomeze kugira amahoro n'imigisha. Ndabakunda, dusubire.